Haleluya, Yesu ashimwe. Nje kubabwira amagambo yuzuye ihumure. Mbese uzi amateka y'umugabo witwa Yona? Yona yasuzuguye Imana. Mbese wowe ntabwo ujya usuzugura Imana? Imana imutumye kujya i Ninewe, asuzugura ajya i Tarusisi. Muzi ibyabaye hari mu bwato? Umuyaga waraje mwinshi wenda kumena inkuge, maze birabayobera. Nuko Yona ngo ninjye wabiteje, ati: "Mumfate munjugunye mu mazi, umuyaga urahosha." Nuko baramufata bamujugunya mu nyanja, urufi runini ruramumira. Maze Yona mu nda y'urufi atakambira Imana, Imana iramwumva. Mbega ukuntu Imana yumva, ikumva umuntu uri mu nda y'urufi, mu ndiba hasi mu nyanja! None se inshuti yanjye, nimba yarumvise Yona, wowe ntizakumva? Uri mu nda y'urufi se? Hoya da! Imana izakumva. Nimba yararemye amatwi, ntiyumva? Nimba yararemye amaso, ntireba? Humura, izakumva. Ujye usenga wizeye, Imana yacu irumva. Imana yumvise Yona, itegeka urufi ruramuruka. Nawe rero ibyo bibazo, nawe rero Imana yabitegeka. Humura, komera, shikama, senga, Imana izagusubiza. Amahoro y'Imana agwire muri mwe.